Γιάννη, σαν να μου μόντοκα, η βουλιέ μου, αν μου το κάνω αυτό το κύκλο και να με το κάνω μαϊρό, δεν ξέρω πώ κουρεύει. Ναι, μην είναι και πια γεμμένο, κόνα κόκκι βατσάκι, συντάβει σούζα κουρί σπίτ, συντάβει σούζα κουρί μπρέκ. Κάνει να αγκουάτερ που κουρεύει η μοντοκα, η κουτάμπουτσε, η ρουχάντε. Μην μου τσακώ η μοντοκα, νίμα δεν το κουρεύει μαζά, ο κουρεύει να σβάζει τρούζα, βάζει χίγια, κόσμο κουρανέζα, ο κουρεύει να μου πάνε μαραγγί, σοκο βαζά, χεμακά. Ni ubwoko bwa Honda HRV 2019 ubwo wabaye wakunze uburyo system yayo ikora wayigura pe kubera ko gakora neza kandi karizewe uburyo bwako kuruzi ubwo nabemeye ko ndibigendereho byibuze mirongo itatu n'itanu kugira ngo umekinge shuwa koko ko iyi modoka ibyo ikora ari byo by'ukuri urutoki rwanjye nimuri ubona gutya ngo ari kindi gukora kuri vora nuko just barabigutegeka muri setting z'imodoka ko wakozaho urutoki cyangwa se uruhu rwawe cyangwa se iki kugira ngo vora yumve nyine ko hari ikintu kikozeho igeze mu koni irikatisha igeze iyo imodoka iri imbere igerageza gukoresha speed igakontrola iri imbere yayo kandi ukandagiye mu murongo iyo imodoka none mwakoze ngo tubazanie iki ko nako twicaye mu modoka mukabona vora mukabona screen mukabona za brake hasi mukabona kira gi control speed na net no muri net na brake no muri parking mukabona ho bakora starting engine kugira ngo imodoka itangire igende kara kantu k'umutuku iyo nagikoresha urufunguzo ni ugukanda hano yandi ya buto tuyutsa ko ari kuri Golden Eagle TV show mwese nkamaze nanjye ni Jackson none ubu ngubu ntabwo tubazaniye izindi nkuru hari abantu benshi enda hari utuntu tumwe na tumwe umuntu amenya tuba dukora mu modoka wenda undi muntu atatuzi ubu ngubu nicyo kiganiro turi bugirane kugira ngo tujye twigana utuntu tumwe na tumwe tw'abantu baba batazi ku modoka cyangwa se wenda tutazi uburyo dukoramo nibyo bimunsi turi bubanemo ni akantu gasanzwe koroshye kubera wenda ari abantu hano muri Amerika baba bazi kugakoresha cyangwa se bakabona gutyo gusa bakagatinya n'iwacu i Rwanda ashobora kuba bakabona batazi umumaro wako bakakareba ntibamenye ibyo kaza gukora ariko ni keza gafite umumaro uhagije ku bantu bazi kugakoresha kuko karafasha tuyibutsa kuri subscribe na share ku bantu batari babikora comment na like kubera ko tugiye kwatora mu biganiro byiza kandi bibafasha mu uyu munsi ho nta kindi kitubwe na kirenze cyangwa se ngo tuvuge kirenze ni kubijyananye n'imodoka nkuko twabanje kubivugaho mbere y'igihe so ndakeka ari akantu kabamo mu modoka bita cruising system y'imodoka ibyo byose ikoreshwa na computer ntago imodoka za kera ntago nyinshi ntago zibifite na manier version wenda nko guhera muri za 2012 kuzamuka ndakeka nizo zifite iyo cross zikagira wenda na automatic zije vuba so nayo niyo iyo mpamvu mvuga ngo akantu ka cross abantu benshi bashobora kuba bakabona gutyo ariko batazi ngo gakora gute uro tugiye kwigana cross ntuhumbye witegereze ikintu cyose kiri bubeho kiri bukorwe kandi ntabwo turi bubereke ibi ngibi gusa turabereka amashusho yako uko gakameze ariko turaza no kujya mu muhanda tubereke umumaro wako icyo gakora impamvu twagambiriye kugira ngo uyu munsi tukabazaniye tukabigisha so ntuhumbye ukomeze witegereze kugira ngo nagiye akantu kagucika kandi ku kandi niba ngombwa turakubwira ngo kubwa imodoka ko nawe imodoka zose zirabugira amatoyota amahonda benz amarama amafodi zose zirabigira so, nuko uyu munsi iyo tugiye kwigiraho tugiye kurera ku kantu ni ubwoko bwa Honda ya 2019 HRV ubwo n'uwaba afite imodoka biri copy paste bisa ubwo nawe yamenya ku kantu kukareba ako n'uwaba afite Toyota ufite za BMW zose ziba zibifite birumvikana imodoka nziza ako kantu nta kandi ngiye kukabereka mukarebe mukamenye
So ndaza kubasobanurira ukuntu gakora. Reka nka zoominge nkabereke. Muri kukabona aho hantu bakojeje urutoki. Muri kubona ukuntu kameze, ni akantu kameze nka vora. Bagiye tuku du fresh tudoma tugiye dutambika. Ni ukubona aho handi ruguru yaho kameze nk'ikizero. Hariho mayonnaise na plus. Iriya mayonnaise na plus ikivuze rero iyongeza umuriro ikanamanura umuriro. Cruise yacu rero nta kindi kindi maze iyi cruise igufasha gutuma imodoka yitwara mu rwego rwa automatique udakandagiye kuri speed cyangwa se ngo ukore kuri brake. Imodoka yo muri iki gihe ako kanya imodoka ibiri kwitwara uwo gakontrola vora. Kari akantu muri uko bumeze nk'ubu fresh rero bubiri buriya nabwo icyo bugufasha bukontrola lane y'umuhanda imodoka ikaba itatu umuhanda ngo igende. Bivugitswe ngo n'amaboko yawe ntabwo aba ari kuri vora. Uyu modoka irijyana igakontrola imodoka yayo ho ndakeka ni fiti esheshatu ndakeka ni nko muri metero nkenye cyangwa eshanu itangira kubona imodoka yayo speed iri kugenderaho imbere. Ubwo haba harimo ibyo bita amasensa, noneho sensa zigakora zigatuma imodoka ibasha kwikontrola ikaza guhafata breke ya modoka yindi iri imbere yayo ntibe simbe nayigonga. Kandi atangiye uri gukontrola imodoka iri kwikontrola. So wenda hari igihe umuntu abikoresha ntabyizere bikangombwa abantu ugiye uri kuyegera ukabyikorera, ariko urushinge rumanuka uri kurureba rugakora urubona. So umuntu utubereye kuri vora yadukorera. Ahandi handitswe hirya hari handitswe resource. Ya resource yo nta kindi maze wenda hari wakutenya zira pasenzi zira mayonnaise biriya byo nibigabanya volume y'iradiyo cyangwa se washyizemo bluetooth kumva indirimbo. Iyi biriya icyo biba bikora ni plus ya volume. Hano ni ukora next uza ibumoso cyangwa se uza iburyo ntacyage kundi ushaka kujya ku ndirimbo yarangiye ushaka kuyigaruramo cyangwa ibintu nk'ibyo byo nta kirenze. Ibyo ni ibintu musanzwe muzi uko uyu munsi ikintu tugiye kwiganaho cyane cyane gikomeye ni kariya kantu ka cruise, ariko ntibyambuza kwerekana akandi kantu tuba turi mu modoka bamwe na bamwe batabasha kubona. Muri uko nari ahanzwe handitswe front. Iriya front muri kubona ko ni uburyo ushobora gushyushya imodoka yawe mu gihe wenda haguye imvura. Ntabwo burya biba byemewe ko ikirahure cyage nacyo kikayaguhuma ntubashe kureba imbere yawe mu gihe hari igihu ikirahure cyabashe guhuma ugushyiramo imbera byombi bushyuhe n'ubukonje ikirahure kikabasha guhumuka. Nuko naho handitswe kandi nabyo kambibereke wenda ntabwo muri bubibona neza ndakeka murabibona ni ziriya miruwari zo mu mpande zikwereka imodoka iri mu ruhande rwawe. So icyo kara kagufasha rero ushyiramo ubushyuhe muri ziriya miruwari kuko nazo hari igihe imvura iri kugwa cyangwa hari igihu bihuma ntubashe kureba imodoka ikuri inyuma. Ariko wenda ashobora kuba atandukanye n'iyingiyi. Noneho iyingiyi tugiye kwigiraho yo kuko nabwiye mu bwoko bwa Honda. So cruise nabwiye ko ari kano niko gakontrola ibyo ngibyo bya cruise. Iyi mayonnaise niyo igabanya speed yawe, plus niyo yongera speed yawe. Ubwo ubungubu ngiye kubereka biri gukorwa mpaye nari nawe waje kubereka ntatwaye yonyine ngo mbanze mbereke ibintu byose biba byesitaye hano imbere. So ubungubu mukomeze murebe hano kugira ngo mubashe kubyitegereza. Nicyangwa system ya cruise mwabona ko ibirenge byanjye ntabwo biri gukora, amaboko yanjye ntabwo ari gukora, ariko imodoka nyinshi zitari zaba wenda ni munsi ya 2018 cruise yayo hari igihe itabasha gukorana na vora kuko hari n'izindi zikontorana na vora ku buryo tutarenga rene ya vora iri gukora. So byaterwa n'ubwoko bwa cruise ubwo ifite n'ubwoko bw'imodoka yawe, ariko inyinshi muri zino za 2022 ziba zifite zino sisiteme y'iyi vora. So twagiye mubyitegereze murebe ukuntu bikora, ukajya ubitinya mu gihe imodoka yawe ifite iyo sisiteme kubera ko nk'iyo urushye mu maguru cyangwa mu maboko wumva unaniwe biragufasha gukomeza kubikora kandi ukagenda umeze neza. So gusaba ko ukirinda kubikoresha uri mu makoni. Wabaye uri ahantu hari mu koni nyabonekaho ukumve ko wabikoresha kubera ko mu makoni biba bigoye. Tuzavuga ngo wenda mbaye umurongo twabwiye ngo abikoreshe. So murabona ko twatangiye ara muri screen mukora ko dufite sumo speed ya 66.
umuhanda turi kugendera ngo ni speed ya 70 ariko kuko turi kwiga ntabwo turi kuca speed yayo yose uko ingana reka mbereka igikorwamo aho ngaho reka mbereka ikiri gukorwa ku modoka muri mu nshinge aho ari kuri buri kimwe ndakeka mbonye ko yari isoni hari yari kunyereka imodoka kiri imbere irayitrakinga ibona ko iri kugenda kuri speed iri hasi y'iyo ndi gutwariraho itangiye kugabanya urushinge nimwe rero hari urushinge murabona urushinge rwayo rutangiye kwigabanya nkuko naberetse cameraman wanjye nabereke yuko amaguru yanjye fast ntago ari kuri break utagira ngo wenda ngo ni kuri break ngo cyangwa ni kuri speed ikindi kindi kiri gukurikireho ntabwo kwiye ngo mbereke amaboko yanjye so amaboko yanjye cameraman arabasha kubereka umuhanda ndakandi navura mu bubone mubone ko amaboko yanjye adakoze kuri iyo foro birenge byanjye ko bidakoze kuri break na speed so ubwo twagiye mu nshinge mutavuga ngo wenda twabatuburiye mu gihe twababwiraga twa turi kubabeshya umuhanda nguyu ni wose nuko nakubwiye sobera ngo nuko ari igitambike nigira no mu koni murabibona ariko hari aho bigera imodoka igutegeka gushyira ikiganza cyawe kuri vora ukayikozaho ntutinye urabona ko imodoka ziri kundepasa ntabwo ngo ni umuhanda ubwira ngo urabona ko vora batagiye kumpa sinyare yuko nakoze urutoki kuri vora burundu ukojejeho bya bintu byo gusoma mu modoka bivuyemo hari imodoka mara kiri kugenda amaze kugenda mayiro zigasa ko kurebye n'ibirenge byanjye mu kubona ko kuva cya gihe sindabisubiza kuri speed sindabisubiza kuri break kandi ntabwo waterwa ubwoba n'imodoka igutambutse iruhande bibutsa ko iyi modoka niba ndi no kwiyamamaza ubwo ba nyirazo bazicuruza bazihige kuzikora neza ubwo nyine numva n'abarangiye isoko bazantema akantu ni ubwoko bwa Honda HRV 2019 ubwo wabaye wakunze uburyo sisiteme yayo ikora wayigura pe kubera ko gakora neza kandi karizewe uburyo bwako kuruzi ubu ngubu nabemereye ko ndi bigendereho byibuze minota nk'itanu kugira ngo umekinge shuwa koko ko iyi modoka ibyo ikora ari byo by'ukuri urutoki rwanjye nimwe urubona gutya ngo ari ikindi gukora kuri vora nuko just barabigutegeka muri setting z'imodoka ko wakozaho urutoki cyangwa se uruhu rwawe cyangwa se iki kugira ngo vora yumve nyine ko ari ikintu kikozeho igeze mu koni irikatisha igeze iyo hari imodoka iri imbere igerageza gukoresha speed igakontrola iri imbere yayo kandi kandagiye mu murongo iyo imodoka irabikwiye amavura irigarura ikindi kindi rero mwamenyaho cyatuma utagira ubwoba ni uko iyo ubonye nyine ari ikintu kikubera danje imbere yawe hari nka traffic iyo cruise uyikansaringisha ikirenge so ku kigereranyo no kugabanya n'umuvuduko ubwo ngiyo imayinazi niyo ngiye gukoraho tukati kuri speed ya 37 ubwo wenda ngiye kugabanyaho kabiri urakanda ubwa mbere ukanda ubwa kabiri ugabanyaho kabiri nshaka kugabanyaho gatanu byihuse wenda mbonye ngeze muri traffic ya danje aho tuwenda iyo traffic ndatangira n'umuvuduko uri hasi ubwo ndagabanya ndakandaho ngumishe nkuko nabibabwiye ahise avaho speed ya gatanu abo nkuyeho icumi ko nari kwihuta ubu ngubu cyangwa akomeza gatanu nkande kuri purisi ngumisheho ahita ajyamo gatanu cyangwa se 36 gute nuko wagumishijeho cyane ubwo speed ukontrolerwa hehe kuri purisi no kuri minus cyane cyane nk'abantu baba batuye mu rwanda birashoboka ko umuntu waba ufite ubwoko bw'imodoka atazi yuko bugira cruise nongere mbibutse ni kano kantu kari hano cyane cyane ku bwoko bw'imodoka z'amatoyota aba ari akantu kameze nk'urushinge rwiza kameze nk'isaha kagira urwo rushinge ako kantu niko ukandaho ugatangira no gukontrola imodoka yawe uri gukoresha kompiyuta yayo ibamo imbere we ariwe mutanabizi imodoka zigira icyo zi gusohoka zifite kompiyuta sisiteme ya kompiyuta mo imbere igituma rero iyi cruise ikontrolwa hano haba hari kamera aha hejuru niyo ibitaho batuhenda biguterwa n'ikino sensa ni iki sensa ntabwo ari ikindi kintu kirenze aba ari setting za kamera ibasha kureba umuhanda uri kugenderamo ikawufata na ipine ryajya kuharenga imodoka ikadetekitinga ikagaragaza ko imodoka yarenze muri ya marenga mu rero urugero rwose tugiye ntabwo nari nakoze ikintu cyanjye kuri speed sindagikoza kuri break kandi kuri speed ya 35 muri highway ndakeka murayizi mwese ni muri I-20 usanga uri kuva mu nzira ya za Houston uza muri Fort Worth so mwanya twahuye n'amakoni ukageza mu gitambike
twageze mbese aho mwashaka wonde aho babariza ikibazo imodoka zose inyinshi nkuko nababwiye zo guhera muri 2015 kuzamuka nyinshi zigira sisiteme ya cruise ariko amakuru dufite ntabwo abantu benshi bazi ngo cruise ni iki bakabonaho bamenye icyo gakora kano kagufasha na mwembisubiyemo kagufasha mu gihe warushye mu maguru uri ahantu wenda muri mahighway maremare kubera ko ntabwo nababwira ngo wakoresha cruise uri mu matara cyangwa se uri mu makoni manini cyane cyane nk'aho muhanda uva za Shyorongi uva Kigali ujya Musanze hari biragoye ngo ukoreshe sisiteme ya cruise muri relaxing ako cyane cyane ntabwo bakoresha umuhanda wo kuva Gisenyi bajya mu majyepfo murabizi ko hari imihanda miremire itambitse hariya cruise wayikoresha ukaruhuka mu maguru yawe ukaruhuka amaboko yawe mu gihe imodoka yawe ifite iyo sisiteme ya cruise kandi ikanagira control y'amarene muri vora yayo ubwo n'ikindi kikaba twunguka twajya tubasangiza turabakunda nongeye mbibutse iyo kasaringi yo cruise ukoresha breke yawe n'iyo tukandagiraho ntabwo wabwa ngo wajya hano ariko na hano watujya watukirika hano hantu twe cancer so nongeye kubabwira ngo birizewe nta kuti nabona ko iburyo bwanjye hari imodoka ibumoso bwanjye hari imodoka kandi urikumva ko ijya kurenga rene igasona ngo ti nuvuga ngo nta kubitinya ni ibintu byizewe ntabwo wavuga ngo imodoka mbese iramutse ikuroshye ubwo ikoroshye ni nk'uko nawe ikontorora ikakuroha ariko birakora mu gihe ufite amahirwe kuba waguze iyo modoka kandi ntabwo ihenze igurwa nk'izindi igitangaje rero muri zino modoka ni uko HRV ya 2022 cyangwa 2021 ntabwo iyi sisiteme ya vora zo ntabwo zifite mu rugo wenda irahari iyi ngiyi aho igitangaje ni uko iya 2019 ariko ifite ino sisiteme ya vora yo gutuma ukontorora imodoka speed y'imbere yayo igakontorora vera mu marene yayo batazabona ndari umuntu ufite iya 2022 iyi ngiyi agatekereza ko nayo yabikora ko yarekuraho ngo imodoka ngo yitware no we ntimukabikore iyo mbashije nabashije kurebaho cyane ni ingi ya 2019 ubwo ufite iyo honda ya 2022 cyangwa 2021 cyangwa 2022 azabigerageza ku giti cyiwe arebe ko byakora ariko iyo nzi nizeye ibikora ni ingi ya 2019 niyo utwara igakontrola speed y'umuntu ubwo imbere hari traffic aho wenda kubera ko ntwaye mw'abana bakira abari abafite ubwoba nahagombye kubibereka ko urushinge rugenda ruri kwimanura twe tuku speed ya 35 akitangira kugenda yimanura ikajya kuri 64 urumva ko yari isonnye ubwo iyo igiye yimanura ugenda utegereza ikagenda ikifatira breki ntabwo wowe uzifatira igenda imanuka ako nakwibonyesha ko nanda ari muri danje kubyaganda kose iguha sinyare dukomeye tubane tuzagezaho byinshi bibutse ko ngari kuri Golden Eagle TV show mwuka kwa subscribe na share na like na comment turabakunda n'ubutaha kandi kantu mutazi ku modoka mujye mutubwira tukabasangize mugihe twaba tukazi tutakamenya tuzabaza ku bakazi dukomeze tubane ku biganiro byacu nakagaruka ciao ciao turabakunda.